Sereka twongere tubaye ikaze mu kiganiro igiye Spotlight. Kuri uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze. Jado umeze neza? Umeze neza. Yego. Nanjye ndawe ibintu. Ngaruko arukumbuye mu kiganiro. Eh cyane kabisa imisi imisi yari iciyeho. Ndi kubona muri iminsi abantu bari gutaka izuba byahatare ibintu. Bo zuba rero burya ngo hatakanye urukozwe muteranga n'ibintu ntabwo ataka mu Rwanda nibyo harashyushye n'ubushyuhe buri hejuru ariko ugeranyije n'ahandi hose usanga ahubwo turi mu bakonje cyane ukaba ahandi ubona ko ubushyuhe bwarazamutse cyane no mu bihugu by'abaturanyi honye muri Sudani byageze baravuga ngo n'abantu ntibongere kugenda ko birakabije kandi urebye nk'itwara n'abanga dufite kuri mugana Afrika ntabwo rero rimeze nk'iryuburayi ho ubushyuhe babaye bwinshi hari uburyo buruze kubwirinda niyo konje babaye cyarujya bari buze kwigenza ubwo no kubyakira nyine ni ko twaremye yego nuko ngo imeze ubwo nyine twa tubanje aho ngaho mu bibabiri no mu bundi buzima busanzwe kuko ntago tuba mu mikino gusa tuba no mu bundi buzima hanyuma kuri uyu munsi tugiye kuganira ingingo itari butinde cyane igaruka Jado ku mwiherero wabaye hagati y'umuterankunga hagati ya Rayon Sports n'umuterankunga wayo uruganda rwa SKOL basanzwe bakorana bari kwizihiza imyaka 10 bamaranye kuva 2014 bavuga yuko impande zombi zivuga ko kabisa ari imwe muri deal nziza impande zombi zagize zishimira uburyo uruganda rwafashijwe kugera mu baturage no mu banyarwanda muri rusange ariko na Rayon Sports nayo gutyo ibyo ngibyo wenda n'iby'ibindi bice ariko turajya ngo tugaruke ku ngingo nakita eshatu zagarutsweho iya mbere nuko bafite intego yo kwegukana igikombe cy'amahoro kugira ngo bongere kwizera byibuza gukina imikino nyafurika icya kabiri ni president Wayezu Jean Fidèle uri kugana ku musozo wa manda ye izarangira mu kwa 10 ari we hari ibyo yatangarije abareye babwira ati ibi n'ibi bishobora gutuma nongera kwiyamamariza indi myaka 4 ubwo ni manda ya kabiri hanyuma n'ikindi cyanyuma ni recruitment yo gutegura umwaka utaha aho amahirwe menshi umutoza Julien Mette uyu mu Faransa ari guhabwa amahirwe yuko agomba kongerwa amasezerano ubundi none akagira nakaboko karemereye niba ariko nabyita cyangwa se noneho agaharirwa ko ibyo mu kibuga atanga ijambo rya nyuma ku mukinnyi ugomba kwinjira ndetse nusoka nibyo ngibyo tugiye kunyuramo twihuse wenda Jado duhereye ku kigikombe cy'amahoro ari nacyo kigufi wenda tujya tindaho ni ibintu biri obvious yuko Rayon Sports ihabwa amahirwe ariko ifite bugesera bagomba gukina muri kimwe cya kabiri ikagira mu gihe yabasha kuyikuramo igahura hagati n'izava hagati ya Police ndetse na Gasogi United urabona izi ntego abareyo bihaye zishoboka ku kigero cyakangahe bo byaterwa no Rayon Sports really serious kuko makipe asigayemo birumvikana niyo kipe y'ikigugu naho kipe ifite ibintu bikombe byinshi kurushizo zindi sigaye Police wenda agitwayeho ashize igihe kinini agasogiye ni kipe cyashya cy'umugye bugesera yo Italiana geraho hafi ariko navuze ko byaterwa n'imbaraga Rayon Sports ifite ariko nanone bigaterwa nuko andi makipe ya kane by'umwe ariko nk'ikipe ya Police Rayon Sports nimwe makipe muri no minsi mina kintu mukino mwiza twaranebonye no mukino basinzwe muri na derby n'ikipe ya PFC bari bakinye neza indi mikino yari yabanje nk'irindwi bari batakaje mu mukino umwe niba nibuka neza wa Musanze ndi bayitsinze cyuma yaho no musoza Julien Mette azizi ariko hari ukuntu umutoza mushyashya kiza n'amakipe bataramenya tactique ze atarayiga ngo kina gutya meze gutya ngo bamwige amapiro ugeze usigaye ama science akibaza niba ariko bizakomeza niba no treve ano makipe nayo yose nkika ko buri imwe iri kwiga indi kuko na makipe ni biroroshye kuyafataho nkanyo kayareba buri imwe yose kandi niho ishaka gusevingira sezo yayo Rayon Sports nibyo twa duhereyeho bidatwaye n'igikombe byaba risakirira kuko yo ni ikipe nkuru imenyere gusohoka idasohotse byaba ari kibazo kubafana ku ikipe bava ko yanagize feira mu mwaka wose wa championnat hakaza ikipe ya Gasogi United ni ikipe ubundi uyu mwaka uretse wenda kuba yarashoboye gukuramo APRFC mu gikombe cy'amahoro ntabwo yagize season nziza igeze mu minsi yanyu muri relegation ntabwo byaherukaga muri Gasogi uretse cyagiye muri ya mikino ya kimwe muri COVID
urumva ko nayo ivuga iti niba dukuyemo APR amaso abantu bose batangiye kuyaduhanga APR niyo yahabwaga amahirwe mbere y'izindi zose turashaka igikombe kugira ngo bigaragare ko mwaka wa championa tu savings ko bazanye rutayiza mu Jibrine baramugaruye kugira ngo abafashe muri no mikino isigaye nakindi babamuzanye ko championa yo nubwo wenda batarusha ikipe yanyu mu manota menshi ariko ntago bavuga gasogiza amanuka ari bugesera yiri no muzimanuka ariko nayo umutoza ari ngingo Francis tumuzeho bino bintu ko yigeze ku nabwo mukuru yageze mu minsi yanyu mirimo kipe 14-15 igitwa igikombe cya champion igikombe cy'amahoro nabwo kandi tsinze Rayon Sports icyo gihe ntago yari imeze neza ni hari ingingo utari tutari twabona tushe muri bugesera yazi kuko yaje nkuko agiye kugera itahindura ibintu byinshi nyuma abatoza ari babanje abari kenshi b'Imana yabandayiragije nagiye bigenda neza tuvuga tutari ingingo araje ahite agaragaza tusheye aramutse sezerere Rayon Sports nawe ni ikindi cyazavuga umwaka wose ubwo wowe ndabuge se nashoye kugwa mu kiciro cy'ambere ubwo urumva ni ingingo mwiza mu bikombe nawe azi gukikukanira ibintu byo gukuranwa arabishoboye ubwo urumva rezo kibazo se zarakane ariko na Rayon Sports yo ifite ni impamvu irenze iyo ngiyo kuko ibi ngiye bavuga ngo no gusavinga sezo yayo ariko Rayon Sports ni ukuvuga ngo no kugira ngo twongere tugarure icyubahiro ku ikipe kumva ko Rayon Sports yakongera kumara umwaka none idasohotse byaba ari ikibazo gikomeye cyane urebye n'imbaraga zashyizemo n'ubushize nibyo barasohotse babura gato ngo bagere mu matsinda ku munota wanyu mu gitego cya mugadamu yagishyiramo Rayon Sports ariko baragiye mu matsinda nanone irabizi ko uyu mwaka ubango umwaka uyu mwaka ushize uri umwaka wa nyuma wo kubara amanota yagize mu myaka 5 ishize ubwo yajyaga mu matsinda bivuze ko mwaka utaha nizatangira hasi na nk'izindi itangirire hepfo ubwo bisaba kongera ngo yongere wa Kaya Legacy yatumize ibyo amakipe yubashwe mu myaka iri imbere ubwo icyo nacyo ni ikindi cyo gutekereza kuri ino kipe ya Rayon Sports ivuga iti tugomba kubikora gute kugira ngo twitware neza tube twasoka ibyo byose rero nkeka ko na Jean Fidèle abize ariyo mpamvu bo bagomba gushyiramo imbaraga ziri extra nakwiye ko amakipe yandi afite impamvu ariko bo bashyiramo imbaraga ziri extra urebye ku ma squad Rayon Sports ntabwo ifite squad ikomeye mu zisigaye gusa ifite izina ifite abafana ariko polisi urebye niyo wavuga ngo nifite squad niyo yagakwiye no kuba ubundi normal muje kuvuga ati hari umuntu uri hanze ahita avuga ati nihabwa amahirwe kurusha izindi ariko kubera wenda iki kintu cy'igitinyiro cya Rayon Sports no kuri polisi twagiye tuyibona ku mikino ikomeye ushobora guha amahirwe Rayon Sports ubwo nuko bimeze ano gutegereza ko igikombe cy'amahoro kirashoboka yego aho ngaho kuri icyo gikombe cy'amahoro niho mu mwiherero muri uwo mwiherero turi kuvuga niho skora bavuze ati nimuramuka musohotse twemeye abakinnyi babiri kuza bagura abakinnyi babiri ngo bari ku rwego rukomeye cyane ariko ngiyewe nagize impungenge kubera ko nabandi nta mwaka ubundi skora itavuga gutyo n'ubundi birye abakinnyi babiri iba yabemeye ariko ahubwo umuntu akibaza abazanwa bari ku ruhe rwego ari naho tujyanira n'iyo recruitment yose bivuga yuko bya bintu ngo byakanama ngo kabashinzwe kugura abakinnyi akanama runaka utuntu tw'amatsinda bahita bakora cyangwa se amatsinda mato nyine y'ukurebaho aba uko bigenda ku managing ibibazo bivuga yuko Julien Mette ubwo mvuze abakinnyi haba hari n'umwarimu wabo umutoza nicyo cyambere amakuru rwose yize wagera kuri gihe avuga yuko ku kigero kinini cyane uyu mutoza agomba kongererwa amasezerano nyuma y'igihe gito yari yasinye kugira ngo asoze iyi sezo ubwo mukongererwa amasezerano ni nako ngarahitagira akaboko gakomeye cyane cyangwa se ijambo rya nyuma ku mukinnyi winjira ndetse n'usohoka izi rekrito mazo Rayon Sports yagakwiye kuzikora gute kuko muri bice byaranze cyangwa se muri byinshi byaranze manda ya Jean Fidèle harimo kwishura bikomeye cyane ku bakinnyi harimo flopu nyinshi cyane bo ni ikintu cya rekritamo cyo ni ikintu kirekire cyane cyane kompira wacu ni birebire wabivugaho n'igihe kinini kuri cyo yo geste ya SKOL ni nziza nkuko wabikomoje hose ubwa mbere babikora ariko ni nziza nge nejo ubwo bizizaga imyaka 10 ari proposal numvise bavuze ariko niba ariyo simbizi bavuga ngo SKOL yashaka gufata Rayon Sports byibiri kaba nk'ijana ku ijana nge nayishyigikira mu gihe runaka niwo muti wonyine uzi impamvu y'ubushobozi bushoboka SKOL nayo burya iyo ari ikigo cyawe uri kuyobora tuvuga ifite company cyane uba ushaka kwiba successful kuko iyi failinze niwe bigiraho ingaruka SKOL ifite management ya Rayon Sports yavuga iti nitutitwara neza ntabwo bigira ingaruka kuri Rayon Sports gusa biragira ingaruka no kuri brand yacu ya SKOL bituma wenda abafana bivumbura bati SKOL twiciye ikipe
ibi ku isoko ntibajye kuvata n'ubujye gufata akantu ka SKOL batwira ati oya bino bintu binarike nubundi nta nta kintu batwikije ikipe bituma ko bivuze ko bakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo ikipe itware neza iyi niyo niyo usishoboka ku makipe hano mu Rwanda kubona umuntu ushyira amafaranga menshi ari limit ngo wawundi uvuga uti ndashyiramo nyine paka kugira ngo success iboneke atari ko akunduvuga ngo twaguze mu cya miliyoni 10 biranga ngo buse koko ngo turakora izindi 20 ngo tugure undi nubwo yarari ku isoko nibyo makipe yacu menshi abamo wendore za Apple na Police iri iskorira mu tsibikoze no kuvangira kugurira abakinnyi ni ikintu kiza ko nina cyo cyatumye buriya yanga hari ukuntu yo muri Tanzania ruko mu myaka igunyomo kuko twa SK 2012 yakurikiye 2015 Simba yaraje bacabo yangira kina ibura amafaranga burundu kandi afite 5 ari kipe sport igomba matsinda ne ari kipe ari kipe baturage ariko amafaranga yarabuze nyuma JC Miraz iravuga tujye kuha amafaranga aho amafaranga menshi cyane yangirongira garuka ubu ngubu yabaye ikipe y'ubukombe igeze matsinda ya Champions League ku nshuro ya mbere yamaze icyo gihe yari ihanganye mara imyaka igarutse ifite n'amafaranga yageze imyamaze imyaka 3 ari ikipe twari gikombe ariko itajya mu matsinda ya Champions League ivamo iri ihangana kubera iki bazanaga abakinnyi batandatu babatanze amafaranga menshi bagasanga babiri nibo bonyine bazima bane bagata babirukana ubwo batanze nk'ibihumbi 300 by'amadolari bakungira ko tabazana abandi batanze 500 ibyo bintu nabwo bikorura ikipe irimo iragenda itegevuga ngo abafana mutange mukana kanyeri mutugure mutange 2023 tugure ogera bisaba kuvita amafaranga nka ngo ya company ikomeye rero nima bavuga ngo SKOL iramutsizanya amafaranga ari ilimite byaba ari byiza kuba ati twebwe tuzadutanga amafaranga kubijyanye n'abakinnyi wenda tugure duhemba abatoza dutanga ama prime kugira ngo Rayon Sports itware neza wareba nabo byayizamura brand ko nubwo ngo yarazamutse ariko byanafasha cyane ku musaruro w'ikipe ya Rayon Sports atabyo ko ba miliyoni 200,000 ibyo ngiyo zirashira cyane ufite ambition bitewe no muhanganye uko hari giye wisanga bo muhanganye bazamuye cyane kandi utari ubushobora gwituzamura ko kanya iyo rero ubwo uyikorera mu bituvuga kuti niba bazamuye nangira kafite zamura ka kanya niyo mukibazanye uyu nguyu ndahita nzana uyu nguru niba nshaka kujya mu matsinda mpanganye nande mpanganye na KCM muri Uganda ese squad mfite yayitsinda turamutse tuyitomboye ese squad mfite yakuramo wenda ikipe yahoro ya muri Guinea turamutse tuyitomboye reka tureke barabo yakina wenda na Club Africa za ikipe z'abarabo zidakomeye wenda ndamutse nahise mpura n'ibigugu ibi byose ugomba kubitekereza ariko kareba n'imbere muri champions amakuru avuga ko wenda APR ishobora kongeramo ingufu ese Rayon Sports itikurikira cyangwa akomeza yemere ibi ya kabiri ibyo byose bikuye muri icyo kintu cyo kibyaye na management wenda SKOL iramutse umwanzuro ufashwe kubijyanye na recruitment rero nk'uko arabikomojo ni ikibazo wenda nka Rayon Sports yonyine kirwaye nuko ariyo turi kuvuga kakanya ntarugo ari ku ngoma ya Jean Fidèle na mbere yawo Rayon Sports agiye uribazo byo kugura abakinnyi baga flopping ariko ni ikibazo cyonyine amakipe yacu arwaye byo kugura abakinnyi utamenye aho bavuye uyu munsi ari solution yihuse numvishe bafashe ni nziza ariko nayo siyo yagakwiye ya nyuma yo kumva ko bashyiraho team ya recruitment akajya bavuga bati turashaka wenda kanaka bakamushakisha bakamuhuriraho hanyuma bakamwereka umutoza umutoza akamushima cyangwa akamwanga yamwanga akagenda atari byanjye kuvuga ngo twabonye umukinyanga agahitaza kizamufata baramukuzane ariko urumva nabyo ni solution y'igihe gitoya normalement amakipe nko amakipe akomeye niba tuvuga nka za Simba zo za Yanga wabonye ko barimo yirukana abakinnyi naya hafi nta nubwo arayakura reka twe kuvuga yiburaye wenda tutisumbukuruza proje umwaka utaha bayitangira nko mu kwezi nk'iyo faze ririmo irarangira barangije kubona isura y'abakinnyi bafite bakavuga ati turwaye dufite iki turwaye ahangaha wenda ku icyuho kuri gatatu wenda mu Rayon Sports yarebe kavuga ati se Arsene ariye dushobora kumusubiza inyuma akaba twamuhengeka ese bugingo akimo wenda nubwo ahabwa mu kipe cy'igihugu n'umukinnyi dushaka cyangwa turashaka kumurenzeho ukurikije se abakinnyi duhanganye amakipe duhanganye wenda hakimo yabanza muri APR ese se Rumogo ari yabanza muri APR Didi yabanza muri APR n'urugero ukibaza wenda ndiyaye ntabwo ari kure cyane ya Pavel Nzira akise dufite yahangana ni ya APR ukabitekereza kuko nibyo ubureba hanyuma ukahera yitenga ugatangira kurambagiza witanye kurambiza kirikare birakorohera no na option nyinshi nivuze uti ndahera kuri kanaka bikanga bi ukajya kuri kanaka bikanga ukajya kuri kanaka bikanga ugiye ufite igihe cyo kubitekereza kwa ryari cyo kuvanga ngo dufite ukwezi kumwe ngo tujye gushaka abakinnyi wahita wabona ngo kanya umunota wa nyuma umwe kugwaho nyine umwe kugwaho kavuga uti henze uti ntakore ndi buri habari ibintu bibiri eyi dora kugura umukinnyi uhenze cyangwa se uragura umukinnyi
nyine uvuga uti no atashobora ashobora ko wenda ruko amazi imisi dakena aza improvinga ashobora kuba ruko ukabatereka ngo yagoye kubera ko nta mwanya wagize wo kwihangana no gutegura igiye kandi niko makepe yose abigenza Rayon Sport rero aho bakinye babiri iyo ako ka komite bazashyira ugashinzwe recruitment nta mwaka akaba gadahari muri Rayon Sport ikibazo soko kahari ikibazo nabakarimo nange nicyo kibazo abakarimo nibande nange nicyo kibazo bafite ubushobozi mu ngaya bwo kudetecta umukinyi mu giye kingana iki iho niyo niho ruzingiye hose kugeza ubu ngo wenda ni umuti kuri 25% hasigiye kumenya ngo abo bantu bari muri iyo komisiyo ya recruitment nibande nibande uko nta mwaka wabadahari nta mwaka iyo komisiyo bidari muri Rayon Sport ariko twagiye tubona ibyo bagiye bazana harageze ngo bazane babandi bakaze nyine nuba ngo ushobora gukubita mu Burundi komisiyo ya recruitment ugashyiramo abantu batatu ugashyikubita mu agent ukomeye ugakubitamo wenda umutozo na kufite ubumenyi nyine bwa sport ugashyiramo n'umuntu muri management akoze ibintu bya na finance ariko Jean Fidel urumva ari no kuntu yagenda agavuga yuko ngo umwaka utaha bikunze baba bafite directeur technique hari ubundi aramutse hari directeur technique cyangwa sportif yazafasha muri ibyo byose turi kuvuga niwe wajya navuga ati no kipe ukundi gukina ndabona rutukeneye umukaseri umeze gutya ngatangira kumwigaho ubundi ahantu hose kwisi iyo bagiye kwiga ku bakinnyi barabanza mbere yo gutekereza ikintu solutions imbere mu gihugu niko akunuba ngo twishakamo ibisubizo muri mu muryango nibyanga mu muryango tubone gusoka kwa kubufasha abaturanye cyangwa nabandi basigaye solutions imbere mu gihugu ese iyi profile dushaka no mukinnyi hano mu Rwanda ntaho hari ukasanga wenda arahari muri Musanze ariko asiganye umwaka umwe ku masezerano none se akuyango nge kuzana umunyagineya ntazi uko ameze utangira bundi ushyize amashampiyonati ntazi kwa data afitingamo guki ntagora amasezerano y'umwaka mu ikipe Rayon Sport nk'ubu ifite iyo experience yuko abakinnyi agiye guraguze cabarara mu mukombe araza niwe wajyanye mu matsinda agura uriya jiro rimwengo nubwo agize ibibazo by'ibyangombwa nawe aratangiye kwitwara neza abakinnyi abakinnyi uguze watekereje n'igiye kombe afite rega niwe uheruka kubita mu 2020 baragufasha baragufasha ariko ugasanga amakipe n'ubugiro abigahita birangira ugasanga Rayon Sports yanyego mize rifite Peter Gumbaro nuko yagize ikibazo cy'imvune ariko se no byaragaragara ko ari gutsinda muri Musanze ariko kuki wumvaga ko bate gushaka abakinnyi babiri babahombeye bombi batanze amafaranga uko biri kose nubwo tabari recruitment imishahara babatanze n'amafaranga menshi ku buryo byabyoshye kugira Musanze uti amafaranga dufite ni makeye ntitwayabonera rimwe na rimwe 15 cyangwa se 10 mutwatse buri kwezi bazubaha miliyoni 2 nkuko wazishyura kuri recruitment nuko wazishyira ku mushahara kuko niko biri kose barabakinnyi baba banahabwa imishahara yo hejuru icyo kintu rero cyagenda recruitment no kugura abakinnyi ni byiza ko babonye iyo support ariko hasigaye feasibility yabyo kumenya ngo turazana nde ninde umuzana ninde umwemeza naho ibyo bindi zo process zo zaragerajwe hari igihe masudi bamwe uburenganzira akageza n'abakinnyi hari igihe uyu nguyu umutoza yaba Zerifani wagiye hari abakinnyi yazanye uyu mugadamu byanze uyu nguyu ntuza wade ni warambagije abanga baje byanze bivuze ngo umutoza n'undi ashobora kubazana bikanga ariko iyo ufite date sportif waraho ukurikirana buri munsi abazi projet equipe nta gacungira mu nyungu z'umutoza kuko umutoza abashobora kuza akongera akagenda bukeye we ahora yigendera gukiye umusaruro ntawe hari umutoza aragenda ariko date sportif iri nk'umuyobozi we aba hari igihe kinini cyane akavuga ati mu nyungu z'ikipe uyu nguyu yanaduhendesha reka tumuzane uyu azaduha umusaruro mu myaka ibiri tumuhe amasezerano angana gutya yego hanyuma icyo tugiye gusorezaho Jean Fidel nawe mbona ni nkuru uri kuyikora ari icyo yisabiye abareyo kugira ngo abe yakwemera kongera kwiyamamaza cyane ko yavuze ko we ngo yumva ngo uyu mwaka yazagenda nibyo yiruka gutangaza ubundi hagati abareyo batabyumva batabyemera Jean Fidel wenda tuzafata indi gihe cyo kugaruka kuri manda ye cyane ko rinejo ubundi mu kwa 10 ntago ari kera nibwo manda ye ya mbere irabirangiye y'imyaka 4 Jean Fidel kuri iki kintu cyo kwiyamamaza ubundi ni umuntu ubundi ute ku buyobozi bwe muri Rayon Sport ubona kwiye indi manda koko cyangwa bashobora guhindura bakagerageza ahandi Jean Fidel ngiye kubwange no muyobozi mwiza n'umuyobozi ngiye nahuye nawe incuri imwe yonyine tuganira gutya nta nubwashize igihe kinini ndumva ari uyu mwaka amumera z'umwaka ushize nibwo nari mubonye tuganiriye ariko nagendaga mukurikirana ama diskuru ye n'ibiki byose n'umuyobozi mwiza umuyobozi no kuvuga muri deri n'umuyobozi mwiza Rayon Sport ishobora kuba iyo kipe yonyine mu Rwanda imaze kujya record yo kubona hafi miliyoni 500 yikuyemo yishatse mu bushobozi nta n'indi kipe mu Rwanda ira generatinga na miliyoni nk'ijana uzareba amasezerano amakipe abasinyana miliyoni 30, 20 na apel banza basinya 30 ku mwaka niba atari 40 zazamu
abara amafaranga make ahandi nava muri leta yo ngo ntago twayabara ndakugasanga Rayon Sports generatinza yo ngayo ava mu ba sponsor batandukanye n'iki n'abantu benshi bari bagiye bavuga ariko kitari cyaragiye gikorwa kuba bikoze ku ngoma Jean Fidèle ni coup de chapeau yakoze hari byinshi yakoze ku stabilize ikipe ubu ngubu ikipe yene ntago twumva ngo bakinyi babuze mu myitozo ngo bakinyi benshi barimo barayerega muri firwa fango yabambuye uretse ibyabaye imbere ku ngoma ye ni ibintu bitangiye kumera neza ku buryo bwa leadership ngiye utuntu tubiri numva two kongeramo sinzi uko byagenda ariko Jean Fidèle akeneye noneho umutekinisi wa nyawe uzi cyane yibiriteke ko leadership kwanje kubona ko ayitsa imitirisa kandi ugira umuyobozi mwiza umenya abakozi no guhitamo abakozi beza bagufasha noneho kukomeza no kwibara neza kurushaho ntago umuyobozi mwiza bari umutekinisi ngo agomba kuba yarabaye muri football ngo azikuntu bigendereka ariko ubwo umuntu w'umukeneye niba yaba vice president akafite na w'inshingano zihari zo kuba ati uri vice president ushinzwe amarushanwa ni kuba ngo uzamenya niwe uzikuna mu Rwanda amarushanwa mera ni kuvuga no kugira inama president turamutse tuzanye no mukinyi yadufasha ibindi kubera iyi impamvu byashobora ko twakoroga mu kiyeba gutya twabigenza gutya utwo tuntu tuto ni nk'ubujanja bwa football ntago two dufite ariko singo mu kumuyoza tugira nyuma ni umu niba yaba CEO niba yaba muri committee executive akaba vice president akabiki niba yaba appointed ariko arakenewe muri Rayon Sports hagati ye ni kipe yo mu kibuga cyangwa se na staff technique n'abakinnyi hakenewe uwo muhuza ehaha uwo ngo nyine akaba ari nk'uwo muhuza uri hagati ya staff technique hamwe na president uwo ngo ni wo Rayon Sports ibura cyane kuko umuyobozi byo nta wundi muyobozi mbona na indi profile mbona ikomeye iruta ya Jean Fidèle kuko ari ikintu cyo kwavuga ngo hakenewe umuyobozi ukiramo amafaranga ntago nkeka ko ari ayo Jean Fidèle ya generatinze niba tuvuga nubwo zaba ari miliyoni 100 cyangwa 200 nta muntu mu Rwanda nzi waza gafata Rayon Sports akajya shyiramo buri mwaka miliyoni 100 azi werega nanu wabikora azemo menshi ashyiramo 30 miliyoni ni wenda buri mwaka nta muntu ufite amafaranga ngo waratanga buri gihe imyaka 5 igakuri igashira nawe nakira kuramo umuntu abantu byose ni business ni kwisi yagiba ubwo rero icyo Jean Fidèle niwe n'umuyobozi mbona Rayon Sports ikeneye ariko habura yatushe technique yo kumenya nyine twatuntu two mu ko mu kibuga ariyo mpamvu wundi wa kabira kenewe sinzi titre bamuha sinzi niba yajya muri committee executive cyangwa se ari umukozi usanzwe ariko ubu ngo warakenewe muri Rayon Sports ibindi byose byo biri perfect nta kintu mushinja na Rayon Sports yatwaye igikombe uyu mwaka hari byinshi nta wenda ari byo yagizemo ari wenda ariko imbyo atagizemo ariko Rayon Sports yatangiye neza champion igihe nigira ibibazo umutoza Zerefa n'abaragiye gutyo denku arabasezeye haje abakinnyi baravunitse bagiye abakomeye nka majari we ntabwo ihamukira mu cyakinyi kandi umwe mu bakinnyi beza ku mwanya we ni umukinnyi mwiza hano mu Rwanda Ruvumba aragiye ari vumbuye bari muri ntuza hagati abo ba Ojera baramugurishe we yashaka kugenda kandi Ojera aba yafite profile yuko iyo ikipe yanze kumugurisha ashaka kugenda Rivumba ntiyongere gukina kandi kamuhemba kukumana umukino utishimye ko ntago uzamushyira mu kibuga ku ngufu none mushya mu kibuga kuvuga ngufu azagutsindisha nuko byageze muri yo harya kumutiza muri Rayon Sports uko biri kose yari ibizireyo nta yandi mahitamo ari yo kumugurira uretse kumugurisha kapiteni rwatubyeye yari igendeye gutyo ahisa abamenyeshe ko yagiye agezeyo no kuvuga ngo hari n'abakinnyi bane abakinnyi bane bakomeye kurusha abandi muri reyo bayivuyemo ariko irakomeza irahatana bikwereka ko nakano nyuse ari ya matsinda no yagitakaza abakinnyi bakinnyi ya Robertinho buri munsi kumango kana ka yagiye Caleb yagiye bo bari mwe ngo bagiye bande bagiye ariko komeza ikomeza gatana ni kintu bona ko yametrije yastabilije kiza kigoma no gukora kukomezaho Jean Fidèle ariko nyine akabasigaye cyo ngicyo gito shiri technique afa akaba namugira inama ariko yo kwanza gukoresha ukamba twa gikomeza cy'amahoro kugira ngo nabariyo babone aho bahera niyo amahirwe yo kuri Rayon Sports kugaza twa igikombe cy'amahoro byasa nkaho abari nk'umwuka mubi muri ikipe kubyo byanatuma n'abafana bivumbura nta mpamvu niyo bariyo basenga batwara igikombe cy'amahoro kuko bizatuma bumva ko banagira ikizere kuri Jean Fidèle kuko niba mutakaza biragoye ko bazabona undi nkawe bizongera bigorane ni dukuze niko abibona reka twe tube ducumbikiye ahangaha hanyuma tuzagaruka mu bindi biganiro ndetse n'izindi ngingo zigiye zitandukanye iki kiganiro cyitwa Igihe Spotlight ugisanga kuri YouTube channel ya Igihe Sport usangaho n'ibindi bitandukanye mu mikino yose habaho rwose ibintu byiza cyane ukore subscribe comment share ndetse ugeho wibuke no gusura urubuga rwa Igihe www.igihe.com aho usanga amakuru meza imikino imyidagaduro politique ubukungu ubuzima ndetse n'ibindi byose wifuza rwose urabiyasanga naho twebweho naho ubutaha ciao ciao.